Muri video y'uyu munsi tugiye kureba hamwe ikintu cy'ingenzi abantu benshi bakomeje kumbaza: se gute washyira call wait muri telefone yawe, yaba ari iy'amatushe cyangwa smartphone? Muri ino video tugiye kureba hamwe byose, ndetse ndakwereka code wakoresha kuri telefone iyo ari yo yose kugira ngo ushyire call wait muri telefone yawe. Call wait ni iki? Wait ni ukuvuga ngo hari igihe uri kuvugana n'umuntu runaka, undi muntu akaguhamagara akakubura. Ariko iyo washyize call wait muri telefone, ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuguhamagara uri kuvugana n'undi, ukabasha kuba wamubona, ndetse ukabasha kumwitaba, ndetse ukabwira wa wundi mwari muri kuvugana nawe, wenda akaguha umwanya kugira ngo ubashe kwitaba wa muntu w'ingenzi. Ibi bikunze kuba ari igihe uri kuvugira kuri telefoni nka boss wenda, cyangwa umuntu w'ingenzi akaguhamagara akakubura. Ariko numara kureba ino video ntabwo bizongera. Muhaye ikaze. Niba uri mushya, kanda subscribe. Mwibutse ko mugiye kubana ari Idi Amin. Iyi ikaba ari Edi Creators Rwanda, bigenda kugeza ibiganiro byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Reka dutangire step by step kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Tinze rero, reka dutangire, bantu banjye. Urajya hahandi unyura ugiye guhamagara, ni ukuvuga ni muri porogaramu yitwa phone, ukandeho. Urahita wandika akanyenyeri. Numara kwandika akanyenyeri, wandike 4. Numara gukanda kuri 4, urakanda kuri 3. Numara gukanda kuri 3, urakanda ku rwego. Ngiyi ya code yacu, ni *43#. Ino code urayihamagaza ya simukadi ushaka kwemezaho call waiting. Ni ukuvuga ngo ni ya simukadi igihe cyose bazaguhamagara urimo uvugana n'undi muntu, telefone yawe izakumenyesha yuko hari undi muntu uri kuguhamagara. Tuvuge nimba nshaka kubyemeza kuri simukadi ya mbere, hano mu mwanya wa mbere, ngewe ni kuri MTN, urayihamaga, urakanda kuri 1. Numara guhamagara iyi code, urakira ubutumwa muri screen ya telefone yawe buri mu rurimi rw'Icyongereza buvuga ngo "Call waiting service was enabled". Ni ukuvuga ngo bwa buryo bukwemerera yuko telefone izajya ikubwira yuko hari undi muntu uri kuguhamagara mu gihe uri kuyivugiraho bwarangije kwemezwa. Mu gihe ushaka guhagarika call waiting muri telefone yawe, ubwo ni nka cya gihe uzaba uri kuvugana n'umuntu iby'ingenzi, udashaka ko hari undi muntu wabaderanja, dore code nanone uzakoresha ukaba uhagaritse call waiting muri telefone yawe. Uzakanda ku rwego. Numara gukanda ku rwego, ukande kuri 4. Numara gukanda kuri 4, ukande kuri 3. Numara gukanda kuri 3, wongere ukande ku rwego. Nanone ino code uyihamagaze ya simukadi wari wemejemo call waiting. Turakira ubundi butumwa butandukanye na bumwe twari twabonye bwa mbere. Hano haranditse ngo "Call waiting service has been disabled", bisobanuye ngo bwa buryo wari wemeje muri telefone yawe bw'uko nihagira umuntu uguhamagara uri kuyivugiraho, uri kuvugana n'undi muntu, telefone iguha amakuru y'uko bari kuguhamagara, ubwo ni ukuvuga ngo wabukuyemo. Mbibutse yuko zino code ni mpuzamahanga, wazikoresha mu gihugu icyo ari cyo cyose waba urimo. Ikindi kandi, zino code zikora ku matelefone yose. Ndagushimira wampaye umwanya wawe, kuba wampaye umwanya ukora ino video. Nizere ko wakanze subscribe kugira ngo video nk'izi ngizi zijye zikugeraho uri uwa mbere. We are Yidi Creators Rwanda. Bye bye, tubonane muri video y'ubutaha.